Abariyo Tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Nasenye tuzajyayo kureba abariyo. Tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Yonasi tumubone ari kumwe n'abakobwa. Tuzajya mu ijuru kureba Danieli tumubone ari ku gicuma cy'umukenke. Tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Nanjye Yonasi mubona nzagerayo kureba. Tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Mu ijuru kureba abariyo. Tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Mu ijuru kureba abariyo. Haleluya azajyayo kureba. Muhagarare twakire pasiteri. Amena, amena. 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 Yesu abishimire kabisa. Ndabona muri abakristu beza b'ukuri. Ndabona umunsi w'itorero ry'uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ariko ijambo ry'Imana turagira vuba kuko igihe kitatutwara. Turasoma mu mategeko y'Imana kuko hari byinshi tugenda tubona mugomba gukurikiza. Ese murabikurikiza? Murabikurikiza abakristu beza? Yego. Ushize muribuka ibyo twaganiyeho? Turabyibuka. Twajya twaganiye ku gihe ijambo ryo twasomye. Tuzajya mu ijuru kureba abakobwa. Wowe twaganiye kuki? Njye nibutse ko nzajya kureba inzoga nibagiriwe. Nuko nakubwiye. Uretse ko ari byo nibuka wegeze uvuga inzoga nibagiwe nzajya kureba. Ndabona ufite ibyaha byinshi, reka mbabwire ijambo ry'Imana ariko ugire. Tugiye gusoma amategeko y'Imana rero, turasoma amategeko abiri twumve n'icyo atubwiraho. Itegeko rya mbere ravuga ati ntimukifuze umugore wundi, ariko numubona Twese tumwifuza. Kandi n'umugore ndimo ndamwifuza pastor. Uyu muntu wese uramwifuza. Yego. Icyo ni cyo tujya kubasengera rero. Mupfukame mbasengere kugira ngo mwese mutazahura ku cyaha kimwe, mutazamera gutyo. Nose wabanje ukanzana ya nzoga yanjye nibagiwe hariya. Inzoga reka usengere kandi uba ufite ibyaha byinshi wowe. Mwese mupfukame Ariko njye Wowe rero ntupfukame none wowe umeze nta kibazo ufite. Uzi yuko adapfukama. turapfukama. Muhumirize noneho umuririmbyi wacu aduterera ikorasi, noneho basengere ibyaha mutazongera gukora. Kudahumiriza we. Sengera muririmba. Bange udufashe urebe n'abapasiteri b'amabwa bose, urebe n'abantu babeshya ngo batware abakobwa b'abandi bavuga ngo ni abakirisitu ngo mu ijuru bazajyayo, kandi ntibazajyayo bari abantu b'Imana. Ntabwo wagerayo. Wagerayo. Ugeraho gutunga uri umuntu utuzuye. Yagiye cyane. Yampaye nka mama. Mana yanjye. Bagiye cyane. Wa mukobwa bamujyana. Yesu ndiwe. Hari uwo wabonye? Dore imifuka ntawe urimo. Ibaba we, reba mu ikofi. Mana we. Yo yanje yanyuze mu mufuka ariruka. Nanjye yagiye pe. Si ubu ninde wamujyanye? Pepo. Ba pasiteri bababwa. Mutamuzi. Ese Nibo pasiteri amuzi? Ubu se uramuturika ngo ni umupasiteri uriya ni umuntu. Ibaba we. Ashimuta abakobwa beza ntaba. Ibaba. Ibi bibaho. Pepo. Yesu Abantu we. ntabariya baze bajyanwa n'uruzi. Yesu we. Yo, Yesu we. Byarangiye.